sauvé, Jésus m'a sauvé, s'il m'a libéré, alléluia, il va te libérer. Aha, nongeye kubasuhuza rero inshuti bavandimwe, mbabwira nti shalom shalom, mumeze mute? Nizere ko mumeze neza cyane. Uyu ni umwanya mwiza rero tugiye gukurikirana ikiganiro Akira ihumure ku buzima bwawe, mutegurirwa na Princess TV, mukakigezwaho nanjye Serena Rose. Uyu munsi rero tugiye kuganira ku magambo y'Imana, tuvuge ku bwiza bw'Imana, ariko mbere yuko twinjira mu ijambo reka tubanze dusenge. Data nyaguhora ku ngoma Imana, ndagushimye ndaguhimbaje, ngushimiye kuri Imana ikomeye, ngushimiye kuri Imana yera cyane, ngushimiye kuri Imana ivuga bikaba yategeka bigakomera, ngushimiye kuri Imana igendana natwe, ntabwo ujya udusigana rimwe papa. Icyubahiro n'amashimwe ndabikurate. Nyemera Mana aka kanya uzubane natwe, nyemera Mana muri iri jambo ngiye kuvuga ntaba ari njye ahubwo uzi uvugire muri njyewe, maze ubwire ubwoko bwawe. Urakoze Mana ko ugiye kubana natwe, urakoze ko hari icyo ugiye gukora ku buzima bwacu, urakoze ko abarushye ugiye kubaruhura, urakoze ko ababoshye ugiye kubabohora, urakoze ko abarwayi ugiye kubakiza ubinyujije muri iri jambo. Icyubahiro n'amashimwe bibi byawe iteka ryose, amen. C'est Jésus qui contrôle ma vie, il me fait vaincre mes ennemis. S'il m'a libéré, alléluia, il va te libérer. Dans mes problèmes, il est Reka ngushimire rero wowe uteze amatwi kino kiganiro cyangwa se uteze amatwi aya magambo y'Imana tugiye kuganira. Imana iguha umugisha kandi ni ukuri igitumye uyatega amatwi, ni ukuri icyo uyikeneyeho nawe kiguhe mu izina rya Yesu, kuko byose biri mu kiganza cyayo. Tugiye gusoma muri Yesaya rero ibice 10 umurongo wa 24, hambwira neza hati, muri Yesaya hatubwiye neza, haravuga ngo nicyo gituma Uwiteka umwami nyiringabo avuga ati, ngo yemwe bantu banjye batuye i Siyoni, ngo ntimutinye abashuri nubwo babakubita, ngo inkoni bakababangurira inshyimbo, ngo bakabagirira nk'uko abanyegiputa babageze. Aleluya. Nshuti yanjye, nubwo uhura n'ingabo za Satani zikugabaho ibitero umunsi ku munsi bimeze nk'iby'izi ngabo z'Abasiriya cyangwa se Farawo n'ingabo z'Abanyegiputa zateraga Abisiraheli, ukaba ukubitwa inkoni mu buryo bw'umwuka ndetse ugakubitwa inkoni mu buryo bw'umubiri, ndabizi neza kurengana, ariko n'Imana irabizi kurengana. Ntabwo Uwiteka azagutererana. Uwiteka arimo arakubwira ngo humura, arimo araguhumuriza, arakubwira ngo witinya, ari kumwe nawe, ngo kandi araje gutabara kurwanirire. Nshuti yanjye, wowe ubwawe ntacyo wakwimarira, wowe ubwawe nta mbaraga ufite zabarwanya, ariko Uwiteka Imana yawe arazifite. Hahandi ubona byakunaniriye, Uwiteka Imana yawe bagiye guseruka. Wikangwa n'ibyo birimo kuguca intege, wikangwa n'ibyo birimo kugusubiza inyuma, wikangwa n'ibyo bikwereka ko byarangiye, wikangwa n'ibyo byaguca intege bituma ubona ko ntacyo kimaze. Oya, urakimaze. Uwiteka ari kumwe nawe kandi aje kukurwanirira. Haleluya. Reka dusimbuke dusome muri Ezekiyeli ibice 12 umurongo wa 28, hambwira neza hati, nuko rero ubabwira uti, uko niko umwami Uwiteka avuga ngo, amagambo yanjye yose nta na rimwe rizongera kuranzikwa, ahubwo ijambo nzavuga rizasohora, niko umwami Uwiteka avuga. Akira amagambo y'Imana kandi abe mu buzima bwawe, uyagenderemo, uyiyumvemo, bizatuma ubaho neza, bizatuma ugira ibyiringiro by'ejo hazaza, kandi bizatuma winjira mu masezerano yawe. Muri Ezekiyeli hambwiye neza hati, ngo nuko rero ubabwira uti, uko niko umwami Uwiteka avuga, ngo ntago ari uwundi mwami, ni Uwiteka ubivuze, ngo amagambo yanjye yose nta na rimwe rizongera kuranzikwa, ngo ahubwo ijambo nzavuga rizasohora. Akira igitangaza cyane mu izina rya Yesu. Hari ibyo Imana yagusezeranyije, hari ibyo yavuze ku buzima bwawe, hari ibyo yakubwiye uzageraho, hari ibyo yakubwiye uzinjiramo runaka, ntago mbizi, urabizi n'Imana yawe. Humura, aravuze ngo nta na rimwe, nta jambo na rimwe yavuze rizaranzikwa, ngo ahubwo ijambo yavuze ngo rizasohora. Ijambo Imana ivuze rirasohora. Nshuti yanjye, nawe nimba hari icyo Imana yakubwiye kandi ukaba utegereje igihe kirekire, izere ko iyo Mana yacu izabisohora. Nta jambo na rimwe izavuga ngo rihere. Ikizavuga cyose isaha yacyo nigera kizasohora ku buzima bwawe. Ikintu usabwa ni ukwizera Imana yacu, ikintu usabwa ni uguhagarara neza.
muri iri jambo ryahanuwe n'umuhanuzi Ezekiyeli riravuze ngo nta jambo Imana yakubwiye ritazasohora, ngo tegereza wihanganye, isaha y'Imana nigera uzatungurwa n'igisubizo cy'Imana. Ese mu mutima wawe wumva wizeye? Ese ubundi ujya ubona hari icyananira Imana? Byibuze iyo urebye ubuzima ufite, abandi bari mu bitaro bameze nabi, barimo barishyura umwuka bahumeka, wowe uri muzima. Abandi barirwa bakora ama accident, barahura n'ibibazo bitandukanye, ariko wowe uri muzima. Ese waba uri icyo gushima Imana? Abandi bari mu bibazo bitandukanye. Kuri iyi si nta muntu utagira ibibazo bye, ntabwo biba bireshya, ariko buri wese agira ibibazo bye ku giti cye. Nawe ufite ibyawe n'uriya afite ibye, ariko byibuze nubwo hari ibyo ufite, hari ibyo uriya afite wowe udafite, nawe hari ibyo ufite adafite. Bivuga ngo hari ibyo Imana yakurinze, ibyo nabyo wakabigize ishimwe ku Mana. Ntabwo ufite amafaranga uyu munsi, ariko ejo uzayagira, kuko uriya uyafite uyu munsi, ejo nawe azayabura nawe uyagire. Uyu munsi ntabwo urwaye, ariko ejo bishobora kukugeraho n'uriya agakira. Ni ukuvuga ngo icyo Imana igukoreye uyu munsi ni ishimwe ryawe ku Mana. Uragenda bikemera, hari abo byananiye uyu munsi. Uravuga bikemera, hari abatabishobora. Kuba uri muzima ufite ubuzima buzima ni ishimwe rikomeye imbere y'Imana. Imana itugirire neza cyane. Nshuti, ni byiza turajya gusenga, ibintu by'Imana twabihinduye nka bizinesi. Urajya mu rusengero wishakira ibitangaza gusa, wishakira Imana iguha imodoka, iguha inzu nziza, iguha ibyo wumva umutima wawe wifuza, ndetse ihaze irari ry'umutima wawe. Ariko se wowe kwikeneye, ibyo bikeneye ku Mana, yo si ibyo gukeneye irabikubonaho? Cyangwa umeze nka wa muntu ubasha kwakira ariko we ntashobore gutanga? Ni byiza uzagenda baguhanurire, bakubwira ati Imana iguhaye imodoka, iguhaye indege, iguhaye izo viza, sinzi n'ibindi byinshi umutima wawe wifuza, utereza haleluya 1000. Ariko se ufite ikibanza cyo kugira ngo ibyo bintu bize bituremo? Cyangwa uracyajagaraye? Uko dushaka Imana tuyereka ko dushaka ibyayo y'ubwayo tutayishaka, niko tuzagenda duhura n'abahanuzi b'ibinyoma nabo bakatubwira ngo iravuze kandi itavuze. Ugende wishimye ngo yamvuzeho, mwahuriye hehe se? Pawulo yigeze kuvuga neza, aravuga ngo si igitangaza ko marayika w'umwijima yakihindura uw'umucyo, ngo yarangiza agasa n'uwugabura ibyera. Urabibona nk'ibyera ariko ntibyera, kuko icyo bivuyeho nticyera. Tunganya umutima wawe, egera Imana n'umutima wawe wose, ushaka Imana, ushaka ubwiza bw'Imana, udashaka iby'Imana, udashaka ubutunzi bw'Imana, ibindi zabikongerera. Umwami Salomo yabwiye Uwiteka, aramubwira ngo Mana, ngo mu bwenge, ngo kandi ubwo bwenge ngo nzajya mbukoresha mu guca imanza zitabera. Imana irangije imwongerera n'ibindi atarayisabye. Ubwo butunzi irabumuha, n'ibindi yari akeneye byose irabimuha, kuko yagize gute? Yasabye neza. Ese wewe wegera Imana uyisaba ngo iki? Ntuyijye imbere uyishakaho umukobwa mwiza, ntuyijye imbere uyishakaho umugabo mwiza, ngo ujye kuyibeshya ngo urayikunze kandi ukunze ibyayo. Ireba kukurusha, kuko ntabwo uyirusha amaso. Genda neza, ubundi ubanze utunganye umutima wawe, uyegere wihanye, uyegere wumva nta kigucira urubanza, nayo izakugirira neza, kuko muri yo imbabazi zayo zihoraho iteka ryose. Ntabwo umeze neza, uracumura nibyo, ntabwo turi intungane, ariko ikeneye byibuza ko tuyigarukira, tukongera tukapfukama tukavuga ngo Mana mbabarira, tukizera imbabazi zayo, tukizera ubuntu bwayo yatugiriye ijya gutanga umwana wayo kugira ngo dukire. Reka twe gupfusha ubusa amahirwe Imana yaduhaye, tugendere mu nzira zayo. Yatubwiye neza, iratubwira ngo nta jambo na rimwe yavuze rizaranzikwa, ngo ahubwo ijambo yavuze ngo rizasohora. Irongera iratubwira ngo nicyo gituma Uwiteka Umwami Nyiringabo avuga ati ngo yemwe bantu banjye batura i Siyoni, ngo ntimutinye abashuri, witinya Uwiteka ari kumwe nawe. Nubwo ubona bigukomereye, nubwo ubona byakuzambanye, nubwo ubona bitameze neza, ariko Uwiteka ari kumwe nawe. Reka ngushimire kandi nkuhumurize umutima wawe, ubwanyu humura, Uwiteka ari kumwe nawe, icyo ashaka ni ukumwegera, ibindi byose azabigukorera.
Data mu izina rya Yesu turagushimiye turaguhimbaje tugushimiye kubanye natwe muri iri jambo tugushimiye ko utubohoye tugushimiye ko hari ibyo ukoze muri twebwe tugushimiye ko imirimo n'ibitangaza byawe bigaragaye kubera ijambo ryawe nyaguhora ku ngoma Imana rero icyubahiro n'amashimwe n'ibyawe buri muntu wese wateze amatwi iri jambo umusabiye umugisha ni ukuri icyo yifuza mu mutima w'Imana ukimukorere nko guhumbya kuko byose ndabizi ko ubishoboye urakoze Imana ko hari ibyo dukoreye urakoze kutugiriye neza ni mu izina rya Yesu mbyambaje nizeye amen. Ndeka gushimire rero wowe wakurikira ijambo nkubwira nti wakoze gukurikira ijambo riturutse ku Iteka Imana nkubwira ngo kandi Imana ikugirire neza nkubwira nti nakagaruka.